Reka nizere ko mumeze neza cyane gatano kuri gatano njyewe nitwa Vava njyewe tuzaya twibanira ahangaha tumenya byinshi biba bigiye bigezweho tugomba kujya tubana mu bice bigiye bitandukanye birimo imikino ndetse n'andi makuru menshi abagiye agezweho ahangaha rwose tugomba kuzajya tubana neza cyane rwose tano kwa tano cyane ko amakuru yo abari menshi ahubwo ikiriho n'ukureba uburyo tuba dukugiye kugenda tuyasangira ahangaha rero ni kuri urugwiro TV tutubana neza cyane Monday to Sunday isaha ku isaha yose tuzatuba turi kumwe uyu munsi nta gutinda bumagana ibikiri biki subscribers munageho ubundi turebe ibyari byo ubundi tige tumanukana umunsi ku munsi tumenya ibyari byo nta gutinda bumakona rero reka twirebere ibigeho akakanya turebe ese ikipe ya Rayon Sport ni ikipe ya Kiyovu Sport bimeze bite ni match igiye kuba mu gihe match zigera kuri 29 zishize ikipe ya Rayon Sport yatsinzemo 11 ikipe ya Kiyovu Sport nabine ikipe ya Rayon Sport uyu munsi ni ikipe ya kane mu gihe ikipe ya Kiyovu Sport irepfire mu bishanga ku mwanya wa nyuma ku mwanya wa 16 nibiki bikomeza iyi match ikipe ya Rayon Sport uyu munsi bihagaze bite bimeze bite ikipe ya Rayon Sport iheruka gutsinda ikipe ya Kiyovu mu myaka ine ishize habaragaho imisi mikeya ni imisi nka 20 gusa kugira ngo imyaka 5 ishire ikipe ya Rayon Sport idetse ni ikipe ya Kiyovu Sport ese byabari uyu munsi ko Rayon Sport yabigiye gufatanya ni ikipe ya Kiyovu Sport n'ibibazo ifite ikaba yabasha kwihangamura ikaba yabasha kuyitsinda ese uyu munsi biraza gukemuka biraza kugenda gute byose rimwe tujye kwitega match igiye kuba nonaha ni ikipe Rayon Sport yabaye nk'ibikomeza ikavuga iti amatike 1,500 niyo ya makeya igashyiraho 5,000 10,000 ikavuga iti bitatu murebe uburyo mwabigenza ubundi muyazane ni mu gihe amatike ya VIP iyo yamaze kurangira rwose kare rwose ikipe Rayon Sport ifite abafana benshi reka mbivuge gutyo uyu munsi biragenda bite ni Rayon Sport imaze iminsi yitwara neza kumva Rayon Sport itaratakaza amachi nimwe kugeza uyu munsi maginga ya kunganya amashe byiri zibanza abantu bakavuga bati ese Rayon Sport yaba iri kugana he ni bimwe mu byagiye bigarukaho n'abakunzi b'ikipe ese byifashe bita Rayon Sport gikundiro iravuga iti nubwo tudafite abayobozi ariko tariki ya 13 ugushyingo no muri kwezi baraza kuza kuba batora abayobozi bagomba kuba bari kumwe n'ikipe ese Rayon Sport ni Rayon Sport yabigiye kongera gusubira aho yariri kumva ko ifite abarimo Paul Muvunyi kumva ko ifite barimo Sadat nk'abayishyigikiye ariko ku ruhande rumwe iyo ni Rayon Sport uyu munsi iri mu maboko y'abakunzi bayo nk'uko babyifuza bari kubikora uko babyumva ese ni Rayon Sport uyu munsi iraza kuza kwiyongeraho iki ni Rayon Sport ifite motivation zimeze gute kubugisha kuba yabasha gutsina match uyu munsi Rayon Sport abakunzi bayo cyangwa se bamwe mu bayikurikirana hafi ni bamwe bavuga bati twebwe twiteguye gutanga amafaranga yari yose ubundi ikipe yacu kongera kubona umwanya we yahoranye mu gihugu haba mu myaka 2019 ndetse n'imyaka yaho mbere yaho murabizi ko leyo ari mu makipe yarameze neza bajya gutwara igikombe cya championnat muri 2018 icyo gihe bari bafite imbaraga ziri hejuru kumva ko bashaka gutsinda n'icyo cyari imbere kugezaho bakiniye ahitwa za Kirehe bagatsinda bagakina ahantu hose batsinda witwa Muzehe Robertinho Gwizlo inguyu no umutoza navuga ngo abariyo ubazeho ibyishimo nyuma yuko yagiye no makipe yinda agiye atandukanye hanze y'Rwanda naho akanyara bikora bikaza kurangira agarutse muri Rayon Sport ikipe nawe ahamya neza ko akunda ati kwambara ubururu n'umweru ni ibintu nanjye nishimira nk'umutoza Robertinho hanyuma rero ntabwo ntinda cyane reka nkubwire abakinnyi ikipe Rayon Sport igiye kwifashisha ese bimeze bite nyuma yuko hagiye havugwa abakinnyi benshi bagiye batandukanye ariko ikipe ikavuga ati rwose twebwe uyu munsi twiteguye kuba twatsinda abarimo Kadime abarimo Mbarenga Fitina abarimo Bugingo abarimo Emabure abarimo Ongingi abarimo Roger abarimo Haji witwa Majaliwa witwa Fenganye abarimo Kevin ndetse n'witwa Elanga abangane bo bakinyi ikipe Rayon Sport ivuga iti turakubita abarimo Jihad abarimo Canavaro abarimo Mbonye abarimo Eric Ndizeye Timbo witwa Kevin witwa Matata ndetse n'witwa Tansele witwa Juma ndetse n'witwa Schlif angane wa kinyi ikipe ya Kiyovu Sport aza kuba yifashisha ariko kuruhande rw'ikipe ya Kiyovu bateretse ubwatsi baravuga bati
ibihumbi 150 kuri bumukinyi uri buze gutsinda iyi match nibyo bintu navuga ngo bibategereje abayuvu nabo barakora bavuga bati dukorere ku ntego dore mu kanya gato ya turebe match ese byifashe bite ikipe ya Lyon Sport iraza kuza kuba imanuka mu kibuga itwika imanuka byose mu kanya gato anga ni kurugwiro kanda sabu twigendere